yaritegereje amagambo yanyu kandi n'abona urukundo rw'ubutegetsi biragaragara ku maso Rwamagana oye wiripata oye n'abana b'u Rwanda bakeneye akazi icyo tuzabanzirizaho navuze yatubwira abantu ati hanga umurimo umwe hanga umurimo hanga umuteye inkunga rwose kuva ku myaka 15 kugeza ku myaka 35 umushinga w'urubyiruko yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu yaba ari umugabo utarageze imyaka utarageze 35 natangira igikorwa kiwe ntabwo tugomba kucyishyuza umusoro kumara imyaka ibiri se bariya bakire batekereza ko umunyarwanda wese afite amafaranga kugura imyenda mishasha cyangwa yabatwaye iki tuzagarura cyaguha mu Rwanda yongere abanyarwanda bamurike Shaneza Uganda tukari imyenda mishasha ariko atari imyenda ihenze turakora gahunda yo gukoresha ubutaka ndetse dukoreho umusoro w'ubutaka ibyo ba musoro w'ubutaka uzava mu kwezi kwa cyenda buruse ndaje kaminuza bamaze guta imyaka hafi 14 ayo mafaranga bongeye 2000 gusa bashyira babona 2025 mwe muve imyaka 10 irenga bongeye 2000 amacumbi yarahenze nayo nayahari nibiryo byarahenze ibi 2025 ntabwo ushobora gutunga umuntu wiga kaminuza n'inguzanyo niba ari inguzanyo tutatanga inguzanyo ifatika kugira ngo umuntu ashobore no kubaho tuzashaho nibura gahunda umunyeshuri abone pusi nibura 1000 ashobore gushaka inzu ashobore kubaho kandi yo gushukwa n'ibindi kuko yabuze imibereho iyo bizatangira vuba cyane ni wewe ku mashuri abanza kwa primary na za secondary ho dushaho gahunda ku buryo abana biga ku manywa bazajya barya ifunguro rishushe ntabwo byakunda keretse ku itariki enye z'ukwezi kwa munani mwese hamwe mutoye FrankHabineza FrankHabineza inshuti yanyu inshuti y'urubyiruko inshuti ya mama inshuti y'abasaza inshuti y'abakecuru muvandimwe wanyu rwa urubyiruko rwize cyangwa rutize hazajya ikigo cya leta gishinzwe guhuza abafite akazi n'abagashaka umuntu akiyandikisha ku rwego rw'akagari ku rwego rw'umurenge ku rwego rw'akarere ndetse no ku rwego rw'igihugu akabaho base de done cyangwa database kandi mu gitondo akabona leta ikagufasha kugira ngo ubeho we kugenda uzenguruka umujyi wose umutuzo gakira turizera yuko kuva mu kwezi kwa cyenda ibintu bizagenda biba byiza cyane kurushaho na demokarasi yacu twifuza kuri bose uko umuturage azagira ijambo atanga igitekerezo cyiwe arabasuhuza bose arabasuhuza cyane